reka nkusuhuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane, mboneraho no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Inshuti mukundwa rero, nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe n'amakuru arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru ikomeje kugenda igarukwaho ndetse iri no kubabaza abantu benshi. Numugabo mu karere ka Gisagara wituyikirijeho igisasu bikarangira kimukomerekeje ku buryo bukomeye cyane. Muri wowe ushobora kuba uhise wibaza utese niye mpamvu yatumye uyu mugabo yiturikirizaho kino gisasu. Ikindi nushobora kuba uhise wibaza uribaje utese aha hantu yiturikirijeho kino gisasu nta bandi bantu bari bahari ngo habe hari uwo cyahitanye cyangwa se cyaba cyakomerekeje. Icyo tugusaba rero ni ukudutega amatwi kugira ngo uze kuba wabasha gusobanukirwa iby'iyi nkuru y'uyu mugabo mu karere ka Gisagara waje kwiturikirizaho igisasu. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka nkwisabire niba ari ubwa mbere ubanye natwe, reka ankusabe gukora subscribe cyangwa se sabone, ubundi amakuru yacu cyangwa se ibiganiro atunyuza kuri chaine yacu ujye uyibona 5 kuri 5. Ni ibintu byoroshye cyane, wamutse ya video yawe urabona hano sabone cyangwa se subscribe, ubundi hakande niho bagirwe gukanda kunzogera, ubundi tujya dushyiraho inkuru notification ujye uzibona uri mu bambere. Kora share cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi niho bagirwe ko like ujye hasi muri comment usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Nkuko twari tubikomojeho, ni inkuru ikomeje kugenda igarukaho cyane haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni inkuru ikomeje kugenda itrendinga y'umugabo waje kwiturikirizaho igisasu Gisagara. Umugabo yiturikirijeho igisasu birangira kimukomerekeje ku buryo bukomeye cyane. Ni umugabo witwa Harindintwari François, akaba yafashe umwanzuro wo kwiturikirizaho igisasu, aho ibi byabereye mu karere ka Gisagara, umurenge wa Mamba, akagari ka Kamumbwe, umudugudu wa Nyarugenge. Ni umugabo rero witwa Harindintwari François. Uyu mugabo makuru akomeje kugenda agarukwaho, bikaba bivuga ko yaje akwiturikirizaho igisasu bitewe n'amakimbirane yari afitanye n'umugore we. Bikaba byabaye ngombwa ko afata umwanzuro wo kwiturikirizaho kino gisasu, ariko ku bw'amahirwe ntiyaza kuhasiga ubuzima. Ariko kino gisasu kikaba cyaje kumwangiriza ku buryo bukomeye cyane, aho bivugwa ko cyangirije ibice bye by'amaboko ndetse n'ibice by'amaguru. Uyu mugabo Harindintwari François kimara kwiturikirizaho kino gisasu, bikaba byahahamuye bamwe mu baturage baturanye n'uyu mugabo, dore ko ngo bamwe bari bashatse no guhunga, ariko ubuyobozi buraza burabahumuriza. Kugeza ubu ngubu abaturage bakaba bafite ihumure bahawe n'ubuyobozi, bavuga ko uyu mugabo nubwo yiturikirijeho kino gisasu ko bagomba kuryama bagasinzira ndetse n'imirimo yabo igakomeza nk'ibisanzwe. Umutekano wabo urarinzwe, nibahumure ngo ntacyo bari buze kuba baba. Uyu mugabo Harindintwari François waje kwiturikirizaho kino gisasu, akimara kwiturikirizaho kino gisasu akaba yahise ajyanwa mu bitaro bya Gakoma kugira ngo akomeze yitabweho n'abaganga babi basigasira ubuzima bwe. SP Habiyaremye, umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo, nawe akaba yatanze ihumure ku baturage, cyane cyane abaturage bari baturanye n'uyu mugabo Harindintwari François waje gufata umwanzuro wo kwiturikirizaho igisasu yiyahuye bitewe no kuba hari amakimbirane yarafitanye n'umudamu we mu bijyanye no kutumvikana mu by'imitungo bari bafite. Uyu muvugizi wa polisi muri ntara y'Amajyepfo SP Habiyaremye akaba yakomeje kugenda atanga ihumure ku baturage ndetse akababwira ko bagomba kujya baba maso, bamenya umuntu ufite ibintu bidasobanutse iwe bakaba batangira amakuru ku gihe, kuko iyo baza kuba barabimenye bagatangira amakuru ku gihe ko uyu mugabo atunze grenade mu rugo iwe, ntabwo biba byageze kuri runo rwego.
andi makuru twabashije kuba twamenya nuko uyu mugabo Harindintwari Francois waje kwiturikirizaho iyi grenade yiyahuye kugira ngo abe yakwiyambura ubuzima. Iyi grenade ngo ikaba yari ibitswe mu nzu iri hepfo batabagamo, byumvikane ko ngo bafite amazu agera muri abiri, hakaba hari inzu iri imbere y'indi nzu ku ruhande rwo hepfo, ariko ngo iyi nzu ntabwo bayibagamo. Iyi nzu rero ngo niyo yari ibitsemo iyi grenade, nk'uko amakuru yakomeje kugenda atangazwa na bamwe mu baturage baturanye n'uyu mugabo Harindintwari Francois wafashe umwanzuro wo kwiturikirizaho grenade hano muri kano karere ka Gisagara. Uyu mugabo Harindintwari Francois akaba yaragerageje kwiyahura kuwa gatandatu tariki ya 23 z'ukwezi kwa gatatu mwaka wa 2024. Ibi byo kwiturikirizaho kino gisasu rero mu buryo bwo kwivutsa ubuzima cyangwa se bwo kwiyambura ubuzima, akaba yarabikoze kubera ko atumvikanaga n'umudamu we, hari amakimbirane bari bafitanye ashingiye ku mitungo. Umwe mu baturage baturanye n'uyu mugabo Harindintwari Francois washatse kwivutsa ubuzima yiyahuye yiturikirijeho igisasu, akaba yatangaje ko uyu mugabo yahoze ari mu mutwe wa FDLR ukorera mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu mugabo utashatse kwivuga amazina, byumvikane ko ari umuturanyi w'uyu mugabo washatse kwiyahura, akaba yatangaje ko izi grenade cyangwa se bino bisasu ariho yaba yarabikuye muri uyu mutwe wa FDLR yahoze arimo uba hano muri kino gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu muturanyi rero w'uyu mugabo akaba yakomeje atangaza ko uyu mugabo Harindintwari Francois yatashye mu mwaka w'1998 agasubizwa mu buzima busanzwe. Yakomeje avuga ko uyu mugabo yigeze gufungwa azira ko abana be bigeze kujyana kugurisha grenade mu bacuruzi bacuruza ibyuma bishaje. Bikaba ariyo ntandaro yatumye aza kuba yafungwa, aho bivugwa ko uyu mugabo ashobora kuba yari afite n'izindi grenade nyinshi, dore ko iyi grenade abana be bagiye kugurisha mu byuma bishaje ikaza gufatwa nayo ngo abana bari bayikuye mu rugo, ari nabyo byabaye intandaro yo kuba yafungwa. Abaturage bikaba byakomeje kubatera ubwoba, bibaza ukuntu umuntu yaratunze ibisasu mu rugo rwe kuva yataha mu mwaka w'1998 kugeza ubu mu mwaka w'2024 yarasanzwe abibitse iwe. Bikaba byakomeje kugenda bibatera ubwoba. Harindintwari yajyanwe mu bitaro bya Gakoma kugira ngo yitabweho n'abaganga, nakira akazahita akurikiranwaho icyaha cyo gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero kankwisabire kanda kuri subscribe cyangwa se sabone kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona 5 kuri 5. Ni ibintu byoroshye cyane, wamutse video yawe urabona hano handitse sabone cyangwa se subscribe, ubundi hakandi wajywe no kanda kunzogera kugira ngo nitujye dushyira inkuru ujye uzibona uri mu ba mbere. Kurashira cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi wagiye gukora like ujya hasi no muri comment usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, bye bye.